Bwiza ni umuntu, ni inshuti yanjye bwa mbere na mbere, akaba n'umwe mu bakobwa beza b'abahanzi dufite. Ntekereza ko nk'umuntu uhora nawe umunsi ku munsi, vocal ziwe ndazimenya, nkazumva, nkumva ko ibintu akora koko byari impano nyine, atari kwa kundi umuntu aza ashakisha. So rero namumenye n'ubundi muri 2021, n'ubundi imyaka 4 niyo ishize. Ntekereza ko ibyo ari byo byose namugiriyeho umugisha, nawe angiraho umugisha, kandi niko byagombaga kugenda. Ukuntu dukorana ni ibisanzwe. Nshobora kumva mfite indirimbo n'ikintu kiri kunzamo, ariko nkumva niwe wagifitingamo, nkamubwira akakiririmba, cyangwa tukanacreatinga. Nawe agira vibe nyinshi muri studio. Ikintu mukunda ni ukuntu akora ibintu nyine neza neza uko wumvaga wabitekerezaga. Inspiration yawe, ukiri muri inspiration yo gukora iyo ndirimbo muba mugiye gukora, ahita abyumva vuba. Ntabwo ari umuntu ugorana muri studio. Iyo ameze neza, iyo afite amagara mazima, akora ibintu bizima. Aracyafite umuco. Hari ukuntu urumva Bwiza, wenda abantu barabizi ko aba akiyibereye nk'iwabo, so aracyagira indangagaciro. Hari ibintu atakora, hari ibintu azi neza ko bibujijwe, cyane cyane ku mwana w'umukobwa. Ikindi ari educated cyane, rero nabyo bimufasha gushyira discipline mu kazi ke, bitewe n'ibindi bintu mba nzi bitarasohoka. Nk'umuhanzi ukorana nawe mu buzima bwa buri munsi, yageze kuri byinshi nyine, afite impamvu zo kubyishimira aka kanya. Rero nicyo bisobanuye. Bwiza ndamwifuriza ibintu byinshi. Ndamwifuriza kwagura impano ikagera kure, ikagera abantu, isi yose ikayimenya kurenza uko bayizi ubu. Umuntu nko mu gihugu runaka, atari ukuvuga ngo ni uko ngo ari aba diaspora, yazageza ajya kuririmba akabona n'umuntu wavukiye aho ngaho ari kuvibinga indirimbo ze. Yaguke rero, yaguke cyane. Amafaranga menshi, ubuzima bwinshi bwiza, ahindure amateka umuziki nyarwanda, ariko nawe ubwe yihindurira amateka birushijeho. Imana nyine ikomeze umwagure, nicyo namwifuriza. Happy birthday, happy birthday, Kiza. Happy birthday, happy birthday, Kiza. Oh, I wish you to switch on 1,000 candles every year. Oh, I wish you switching off 1,000 candles for every year. Abawe turi hano tukubwira ko urukundo tugufitiye tuzaruhorana, impano ikomeze yaguke. Aho utaragera, hagera unarenge. Happy birthday, happy birthday, Bwiza. Happy birthday, happy birthday, Bwiza.